Abakunzi ba filime Nyarwanda, tubararikiye kujya mukurikira ku wa kane buri munsi wa kane, umunsi wo kwa kane ntukajye ubacika. Mukurikire channel yitwa Tayodi TV, mukore subscribe, muri benshi kandi na comment zanyu zirakenewe. Hacaho filime nziza, filime z'umwimerere. Mukurikire ku wa kane. Edi twaje kwimuka rero. Babana baje kudusora muri yanzu bazana amahane menshi biba ngombwa ko tuza kwigurira hano. Uzakunyishura kandi nkubwire ngo mbyuka imbere yawe ujye ubireke intebe uyu munsi bari gutangira kuwa kumi kwezi. So bagikwetase inka yawe ntiyapfuye? Yarapfuye naranayihanze. Turahangana sha uyu munsi ngena. Abahano bari hehe? Urabashaka? Ni njyewe na mawuja mutoya kuko hari gusa. Wabambwira ko mbashaka? Wambwiye se turashaka? Agenda. Aho kamiye atanywaho. Zabu we! Hey! Uri mu biti. Ntabizi se ni ndi wagura amafaranga yo guha cyangwa ubusikuza kubishyura amahano abirebye. Erega nanjye nsubwenge ndabazi. Nta n'isoni. Kirya kibyo byose.
koko kiryutimare kiryutimare n'undi wagikuye mu gishaka erugura nchini terase urumva bisekeje akujuna cya neza koko naguhaye uburenganzira bwo kukiryana kugira ngo gisubize mu rya neza icyo biri bunsabe cyose ndagitanga ubwo ni ukugira ngo abanzi banjye barimo kuza hano mu rugabo njye mfite inganda ndagira ngo umenye neza abanzi banjye icyo bashakaho ubwo papuro nimara kurubona ubwo ndagaragaza ko ibintu byose nabyinjiye biyombe ibyo bintu uko numva bikomeye cyane icyo binsaba cyose ndagitanga nibiba n'amafaranga mbwire ndabikora ok nta kibazo ndagufasha nangahe ngo n'umugore ari kuza amafaranga miliyoni eshatu izo ntabwo ari ikibazo papa ndahita mbikurangiriza ahubwo wowe birangize kwituza mubwire uko bigenda ok mubwira yazanye ndagufasha kandi telefone kandi kari hari ariko mukanyuze ku kawa ariko rwose ubinkorere neza ndagufasha nta kibazo urakoze dufite hari ikibazo ufite ese zaba ubundi mubaze uru rugo ntabwo ujya kukarugira uba ushaka kugaburira abantu ibintu bataba telefone yanjye yimeneka oya noneho ntabwo wari kunkira urabizi mba nayibonye ndushye ntitekere ndabona byakunaniye ntabwo ujya kuhaguze amafaranga ntabwo ntakizi kuvuga ntabwo nabaye make ni ndaya guhaye ntabwo ari njye wakwereye amafaranga yo guhaha yashyizemo oya n'undi munsi n'ikindi gihe imico wapi wapi kuza ukoramo wabona ari nabo udatsaga hariya muri toilette wirishwa utuntu tw'utunyama njya masanga utugufwa tw'inkoko usinze utugufwa tw'iki amafi ni wowe ujya kuyarira hariya umuryango wacu ntabwo uhita inyuma reba ahangaha ibipira ukuntu bisa ugaragaye nyine ni ibyondo byanarukira harahiye koko umva pfundikira ushyire mu bunyobwa n'undi munsi ariko n'ikindi gihe ntukajye ukoreye imico ntabwo ari myiza sawa mabusha ariko mbabarire n'ubibwiye mabusha ntanyine ugomba kwitwara neza ukamenya ko imbere yanjye sinakubikiye bantu sinanze kumubwira ko uri kureba televiziyo sawa eki waho wajya ngo wayikwiye iwanyu urayigura uzuye itereka ahangaha ku buryo nayireba none se sawa sawa buhu komeza akazi kawe sawa urakoze sawa nawe wari ushonje kanyaka ya murakoze cyane mbere na mbere mbanje kubakira kandi mbaye ikaze muri uru rugo ni ibyishimo kuba shangazi wacu yageze mu Rwanda amahoro gusa shangazi nari ngukumbuye cyane nanjye nari mbakumbuye cyane haciye igihe kinini cyane tutabonana ndishimye cyane mbonye muri amahoro cyane cyane ko nari nzanywe n'imyiteguro y'ubukwe rwose byaranshimishije cyane nyamara kumva izo nkuru shangazi rero abo ni abakozi dukorana mu ruganda nabo bafite ubukwe mu minsi iri imbere ahubwo igitangaje dufite ubukwe ku munsi umwe n'itariki imwe aba ni abashuti banjye turanakorana noneho by'umwihariko niyo mpamvu babona aha yabaje kugira ngo twuzuze gahunda yacu twatangiye n'ubundi dukomeze dupange ibije y'ubukwe kuko buzabera ahantu hamwe turakomeza tugirane ibiganiro rero ok uko mwabipanze ndabyumva ahubwo mwebwe natwe ibyacu twari twabipanze ok nta kibazo mwatubwira ukuntu namwe mwari mwabipanze twarangiza tukareba uburyo twabyoroganiza nta kintu bidutwaye amakuru se mama fisto amakuru ni meza ndakubona umeze neza rwose sinabwo wese umeze ute nanjye meze neza ahubwo fisto ko namubonye amakuru fisto amakuru ye ni meza arakuze fisto agiye ku ishuri yiga bodega uwa hano hirya se kubonera hano njyewe n'umugabo none se ko naje ahandi mu rugo nkakubura bakandangira umusigaye uba hano muri uru rwego mba hano njye n'umugabo wanjye niho twaguze umugabo mwaguze hano hariya se hariya narahagurishije ni ukuvuga ngo ibyinshi twari twarabikemuye ariko ibijyanye n'ibyo kurya no kunywa mbese hoteli
kwe twarabibahariye nyine ngo ari mwebwe nyine muzabyishyura. Ah yego sheri, hari ikindi kintu twibagiwe. Ikintu kijyanye na ya nene nabyanditse. Na kamera izafata amashusho y'ubukwe bwacu. Ya timu yose muri rusange izakora ziriya video. Na byo twamwabikora sibyo yasini. Ngwaragurishije naragurishije nyine mu rwego rw'uko hari hasigara hanjye ariko koko bajya bavuga ngo imiryango y'ikigi urifataho ukagurisha inzu uzi neza kuba dusigiye turi babiri urifata uragurisha ngamagabo umugabo se wumvaga ko ari mwijuru ugiye cyangwa nagiye kwagurisha waragiye he narahagurishije kubw'ibibazo byanjye nawe najyaga ngukye muri bibazo byo ku ishuri nirwanaho nta wundi mufasha ndakubwiye ko imuntu arangije kwiga ubuzima baburangiye tukiraho rero abana banjye nyitegura ndikumva mwigejeje kure rwose nibyo ariko nanjye nk'umubyeyi wanyu inkunga mbemereye ibintu bijyanye na bande n'ibyanjye ibintu bijyanye no kwinegura n'ibyanjye kirenze kuri ibyo ibitekerezo inama nk'umuntu mukuru rwose ndahashye tangazi bwiza rwose turagukunda cyane nicyo mukundira rwose I'm going to go to the house. Ubundi se kuba kunsigiye ubundi se wako ari waragiye icyuzanye ni iki ngakigereka icyuzanye tugihere mucira bose cyariya wasigiye bose bose waramutse urambaza ngo nazanye iki wagira ngo nzane iki ko najyanye amaguru abiri nkajyana amaboko abiri n'umutwe wagira ngo nzane ibindi bice se umunagira ibice birenze ibyo mfite njyana amaguru n'amaboko none wungutse ikizi kunungutse iki inyungu izwi na nyirayo we ntabwo wamenya inyungu nzanye none icyifuzo ufite ni ikihe icyifuzo mfite umukobwa we yava akagera hose iyo arushye ajya kuruhira kwa se na nyina urumva naragiye ibihombo n'inyungu nahuye nabyo ntabwo ndabikubwira ntunabizi ntushaka no kubyumva ariko ni gute ngenza iwacu waragurishije gushaka umugabo se umugabo kugira ngo ushake umugabo bisaba kugurisha imitungo bagusigiye nagombaga kwagurisha kuko ibyanjye nakakombye gukoresha wari warabimaze narabimaze cyane rwose narabimaze si ubwo urasa nk'uwo bamaze imitungo imisatsi warafiririje reka inzobira iyo ntagurisha ntagomba ndimo gusagurisha hari ibintu uri gukinisha utazi ntagomba nsane hari ibintu uri gukinisha utazi njyewe ngarutse hano uzi ikinzanye amakuru yawe yose ndayafite kuva kuri wani kugeza kuri teni ari make mfite urumva ukangira uti nakugira nti njye ntacyo nagukora sibyo ubuyobozi burahari kandi nkeneye kurenganurwa kandi nzi neza ko ibyo byose ukwivugishwa ari utazabivuga ngo erega ugenda uzaza ubuzanye mugabo ntabwo ushije nshaka umugabo arahenze nshuti yanjye nanjye nzamubona kandi njye ntabwo nzakora ubugoryi bwakoze kugurisha imitungo ngo ukuntu ushaka umugabo hari igihe umugabo wari ubugoryi bwawe buzaba bwinshi cyane ahubwo nonyetse uwo mugabo waguze wamunyeretse ni uko se umukoresheje umugabo waguze watinyutse ukishyura waramukoyeho kuko wari umukumiwe hejuru y'umwana arahenze bure tuzabyumva muri make ntushobora kumbwira impamvu yatumye ugurisha inzu naragurishije noneho ikibyimbye kimeneke jya kundega noneho sinjye kugukorera ejo uyu munsi turi ku cyumweru ejo ni kuwa mbere inkiko zirakora n'inzego z'ibanze zose zirakora wowe uzabyuka unsanga ku muryango ngiye ndimo nakomanga uzitegura ibizamini ahubwo ntuzakomanga ndagiye kumana amagambo yawe ukanyagura akavuna umuheto sasa mwana bumbwiye ko nibyo sitafu z'umuti zifasha kandi umenye ko njye wize iki umushinga uce bugufi kubanza batanakubona yego buranyicaje
Mba ngo wize umushinga. Niba wese wakoze. Akose umuntu nakibagira inga ngo Rwanda muhura ni minzanya. Twe tuvuye kwikura akazi nabi. Kamera cyane. Kane prince. Rocha vuga. Yindi cyehe. Zamurana. I'm going to go to the house. Rero mu kuzagira imamu muzaganira na Shangazi ibintu byose muzabitunganye Shanga urabona mu bukwe hari n'abantu bashobora kuza mu bukwe bashaka guhumanya ibyo kurya n'ibyo kunywa abo bose nabo babisaba kugira ngo bacungwe neza ubwo muraza kuganira murebe icyakorwa rero umwandi kumubona Tujye guhita tugabana amafaranga tujye gucuruza ubundi nta kindi. Ase man. Umva se mureka akavuye umugira ibintu neza man. Nuzonya kuri uto twayeteri na. Utungu twindi ko mbasha gushyira mu ijigo ryanjye hari ikindi. Kuryo bizabifite ubujinzi buhagije. Ariko ni kamarariya kakugezeho. I'm going to go to the house. Yego rwose. Cyane rwose. Icyo ngukundira rwose. Yego naje se. Kandi ibyo byanzinduye. Yes. Eh, first one enter se fini. Akazi nuko kujya kuzicuruza. Sasa. Kana uzi gushaka isoko. So. Umvase. Yes. Kandi mujye mbere kuza mujye manza mucunge cyane. Yavuze bose atanadusanga man turi kumwe bro. Twatwebye mize bro. Hari sama akuza sitasimije mwangwazi sitasimije mwabigori. Uzizimye. Sawa. Ubona amagara ndavuga babikoze. Senda zibasubiza da. Shale ko jashwa twarabanye nabo na muryo. Abakirakije bajya muri David ndagutse twana gikuza. Ko jashwa happy this. Yamenetse none hamwe ni Oh, man, I'm not going to be able to get a little bit of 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 a little
akantererana ndo wasanga kagiye no kuraya abakobwa b'iki gihe nabo ibyabo n'abaje b'iki gihe baragendesheje bari bose babyaye mukobwa nibo gusenya ya koko saba rwa kuyihe ngo mako bunye naraho umukobwa yagiye mu kazi tegereje umugati abandi bata cyangwa yagiye kwa cya gihungu barara bavuga ngo ni cya kidamake yagiye guhaha akoza ubwo bumva ari dushaka kugira ijisho usigaye rero ukabona ngiye abandi bazangije uko ushaka vuga yagiye he guhaha ubwo si twabahereye uvuga wivugishwa nk'umurozi numvaga mbivuge mu cyongereza yagiye guhaha kivuga twumve se wakeze mbahereza ahubwo se mwavanze ibitungo ko asigaye agenda kuva kwa bakidamage agasigara wazi ibyo so gufashanya ubwo rero urashaka ngo ngemba nibereye mu nzu uri filimi rye zaryoshye uzutsakuriza ibipangu byakubanye birebire nawe wakaje ukadufasha kuko ibyanyu natangiye kubyigaho gake gake uzibeshya uvuge do waje ukadufasha mbafashe iki yeye muhembwe mu mpaho niyo bakwezi kwanjye yo kugeza nza nko muca kujya nawe uhorana ibyiza iminsi do itatu yonyine ahari iwanyu ni iwanyu empo entere finishi ahari kwa se ari kwanjye kuri kumbwirira iminsi itatu none se wawa none se wawa urarebye iminsi kuki none se wawa ni mama gusa kugira ngo kuvuga ngo ni kwa nyoko ubususurumva bitandukaniye no kwa mama uba wavuze uburwa kurenze uravuze iminsi itatu ahubwo dushaka uvuga umwe n'igice uzagenda gusigara ugira umwe n'igice urusigaremo nanawe wari usizemo ibibanza byawe utibwa ngo hasi ahangaha habuze amabase rero niyogereze aje agasanga ibibyombo hanze waba ureba ariko mu byo uzavuga byose uzibeshye wese uvuge ko ngira ngo twese tuma akarinda uruguma yewe data we ntukankange akagufashe ishyamba mfashe rwose mwana wanjye rwose ko urakoze ishyamba dore ko bisa nkaho biraryoshye rwose cyane kristo karibu rero kristo iminsi myinshi rwose atije n'ishyamba rwose baraho ariko kristo birotsa bite ariko naza kwisigariza mbihisha ahantu birimo birotsa bite bya kane ibyuma by'abazungu nabyo kubita
kwipfundikira bamenyeye kurira twebwe ku nkoko bitaraza ntibajya dore sosi mama wanyu duherukanye yabaye amahoro ya Ishyushye kubi
Yeah.